Oya, mu murima. Ndabimubwiye wamubwira ko abasore nk'iz'abakobwa. Iyi nomero wampaye iri muri iyi telefone? Iherwa na 0784338120 iri muri iyo telefone, ni nayo yari iri Kuri WhatsApp uri kunyohereza ibyo wanyoherereza byose. Ndamanya. Uri kuzuminga atari. 6 691. Gusa ku fasade nari namaze kuyishyiramo itari bwongere kujya. Urasubiza, urahakora usubizemo iyo ari irimo. Iyo wari Ntabwo byakora. Icy'ingenzi noneho niho Hanyuma Hanyuma imaze gushyiramo password bigenda bite? Usubira inyuma. Ubwo rero nese birangiye? Oya, nabonye izarangirira ku 8. Ntabwo icya 8 yari yagikora. Baragikoze, ahubwo byari kuza uyu munsi. Byarangiye rero. Noneho mpositingiyeho ko gafoto. Akahe gafoto? Kugira ngo nkoherereze se babone uko mwohereza amafaranga yo kwishyura. Ni kahe? Zamuka ujya mu mafoto yanjye. Umucuruzi w'amayinite. Ntabwo urazigenza. Ako covid ebyiri mba nshobora kuzihuza amazi. Kuko iyo ni be yayo ya yindi ya mbere yihagaritse, nagiye mbona mba yihagaritse nkomereza aho. Yasigaye. Yakoresheje kwa banki. Positingiyeho ko. Iyo ukagezeho rero gutya uhita ukora hano, urashaka kukamwoherereza. Kuko mwoherereza. Ukora hano rero gutya. Wabonye se? Ubanza ugakora hano Yego. kuri WhatsApp. Yagiye. Ubanza ukajya kureba izina rya wa muntu ushaka kuyoherereza, handitseho nde? Pada. Niba ari atarebera hejuru muri alphabet ibanza A, ugakoraho gutya, ugahita wohereza. Urabona hazaho akavi. Gukora hano ni hano. Wakora rimwe. Ni nyine yo. Ubu yagiye. Bazite musaza. Sawa, ubwo ndi kubona nyiri ibintu iri gukora, nanjye bagiye ari byo nibyo binzanye. Akantu uramwigishije. Ubu yagiye cyane. Oya, ntabwo iragenda. Ongera ukoreho. Ukora aho ngaho nanone, urahakora mpaka ikoraho. Iyo ugiye barabikwereka, iragiye, iragiye. Fizo wa Fizo. Wabibonye? Unohereza indi. Oya, ushatse ariko iyi ngiyi ntabwo itari Iyi phone nayo si yazana Airtel. itaragera. Si ngufi zo. Ariko iri kwaka ikaguma gutya. Aho irarangira, buretse irarangira. Ukavika. Nayo n'ubundi twayiforomashizamo email. Iyi ngiyi ntabwo muzi n'ibiri. Utuvi turi. Ngutu byarangiye yaje. Noneho waje. Si yatse, si yarangiye. Waje. Wakongera ugakoraho kuri kamera none. Oya, ibindi undi. Nyine wowe ukora hano kuri kamera, kora kuri iri jambo, no bagiye kukuzanira amafoto yose ari muri iyi telefone. Ngaya hano, koraho gutya, noneho ukagenda uri Ahubwo nari ndi kubona wagira ngo ni kimwe n'iyi ngiyi iri hano. Nari ndi kubona wagira ni, ariko ntabwo ari kimwe. Reka reka, ni Tecno Pop 3. Ahubwo iyi ngiyi reka ndebe niba ari A 10 na kangahe. Ubundi niyo ngiyo A 10 na kangahe n'ubu. Ni A 18. Airtel. Kanse ndebe ibyo, nta muriro urimo, isi ijya kuri zeru. Bye bye to you. Bye bye. Kora subscribe, yewe. Kora pause, byarangiye.